Hey guys, welcome back kuri beautifully mamming Rwanda. Nishimiye cyane kongera kuba retrouver muri no video nshyashya. Ngiye kubereka ukuntu nakoze igiti cyanjye cyano heri. So uyu munsi abana bari batangiye kurwara, umukobwa wanjye yaratangiye kurwara. Uyu munsi ndabyibuka neza niwe yatangiye kurwara. Mbonabonaga bicaye hamwe, mbona ntacyo basa nk'abananiwe no gukina. Ubwo rero ndavuga nti mbabonye gutya bicaye hano n'ukuntu bari batangiye kurwara no kugira umuriro, ndavuga nti mbashimishe. Nuko ubwo njya kuri hano ndana nimo ndabakinisha nyine nza kubaderanja. Nuko ubwo ngubwo njya kuri magaza mbagurira bino bipupe. Guys, kugira ngo ushimishe abana ntago bisaba ikintu cyahatari, ntago bisaba ibya mirenge. So hano muko mubibona barimo barafungura ibyo bikinisho nagiye nkabagurira. Igi cyo uyu mukobwa wanjye nakiguze nimba amadorari angahe 40. Noneho muraza kureba igikamyo naguriye umuhungu wanjye gifite n'utundi tumodoka ku ruhande, nakiguze amadorari 12. Yose hamwe ntiyararenza amadorari 50. Ariko ukuntu babyishimiye, Imana yanjye, byatumye numva nshaka kubagurira ibikinisho ahubwo buri munsi. Ariko rwose nishimiye cyane ukuntu babikunze. Nkuko mwabonye reaction ya mbere, bari babikunze bya hatari, bamwe barakina mbega bishimye biteye ubwoba. So yeah, iyi ngiyi yari ututwara udukado twa mbereho gatoya ya Noheli, kugira ngo nyine mbashyire muri mood yo kwakira kado yo kwishima. Urabona ko hano kabisa za ndwara twabonaga ni nkaho bahise bibagirwa ko barimo bararwara, ni nkaho umukobwa wanjye yahise yibagirwa ko arimo aragira umuriro, ko arimo aracika intege. Ibintu byo gucika intege byahise birangiriraho Ewan arishima, atangira gukina, atangira guseka. Nyuma y'aha ngaha rero twahise tujya gukora ikirugu. Hoya nakoreka manze mbereke aho dufungura kado y'umuhungu wanjye. Oh my god! Oh, it's a little bird! It's a little bird or what? Ah, tourne-le. It's beautiful! Wow, it looks like it's mommy! It looks like this. Okay, maintenant on va ouvrir celui d'Aziel. Cadeau mon guangerero, en fait, une zitaga surprise. Comme mon guangé, il y a des surprises. Yari, il dit camion, il chauffe la goheka, autour de tout mon docado toya kuruhand. Dero, yara, yara chishimi, chane, umva, yara chishimi, kuru, yonara mugiragani nani, zemere kukoba china nacho, akanga no kunis, munde virihan.
the day. Mama. Nyuma yo gufungura zino kado twese tujya gukora ikirugu. Sinzi ibintu byari binsekeje hano. Nimba ari umwana nimba ari umugabo wari uvuze ikintu. Rebana baransetsa abantu bo muri nonzi bose n'abakomedi. Bavuga ibintu bisekeje buri mwanya ndimo ndaseka nk'ihene. Hagati aho ngaho tukivuga iby'ihene. Igihe cyarageze sinzi ukuntu narebye video nari nafashe mbere. Mbona ndasa nk'ihene neza muri no video. Ndangije naga numva reka nyende nkubitemo agakanzu basi gatukura kugira ngo njyanishe n'ibihe turimo bya Noheri. Rero nari maze gukubitamo agakanzu kajya gatukura umva guys narabyibushye ku buryo ndavuga kuva nabya natwita umwana wa mbere narabyibushye ku buryo iyi kanzu guys nayambaraga ntimfate narayambaraga ntimfate sinzi irimo nanabona ni foto y'icyo gihe narayambaraga ikaba luce byatari none ubu ngubu ndayambaraga igahambira umuduri nkasigara numiwe. Mungire mwebwe ukuntu murimo murapasa ibi byanyu bya Noheri. So ya munyandikire muri commentaire mumbwire ukuntu you know murimo murapasa ibihe byanyu bya Noheri. Ese muri kumwe n'umuryango, ese muri mwenyine, ese na mahitamo cyangwa n'ubuzima butuma yenda mwa mutari kumwe n'umuntu. Nje hari Noheri nigeze gupasa ngenyine hanze y'umuryango mbega donc avec inshuti ariko urumva icyo gihe yabagarishwa rero hari igihe umuntu nabwo yireturwa muri situation ugasanga ari obligé yo gupasa ama Noheri wenyine. Ubwo rero hano nkuko mubibona turangije gukora ikirugu cyacu turi gushyiraho ama étoile niyo mubonye umwana wa mbere abanje ayiterekaho inangani nka tradition abana bamanika étoile ku kirugu rero uyifite babiri urayimanika ukongera ukayimanura ukayihwa kabiri ukongera ukayimanika nge niko nabigenje atuka muze ko mpa amanota muze kuduha amanota hariya munsi mutubwire ukuntu mwabonye ikirugu cyacu sibyo. How do you feel about the Christmas tree? Okay. Good. And you? Good. And the Christmas tree is the star. Then the star? Yeah. Hanyuma kandi nanumu you know mu nyandikire mumbwire uko muri mu rapasa Noheri ese mwarangije gukora ikirugu ese muranagikora. Bon, turi kumwe rero guys muri video y'ejo vlogmas y'ejo. Bizu umwaka mushya muhire reka ntangire mbibabwire hakiri kare umwaka mushya muhire w'2023 Imana ikomeze barinde. Love you guys, bye bye.